APRA FC tuze tuyerekezemo ubwo tujye muri Sekafa tujye muri Sekafa ako wajya ngo bahita ngo Daport cyambuka Sekafa Daport Kagame Cup ayo nawe menye barashyize amafaranga kiriya cyamba azumva batse n'urusuno ba ibita Daport yamaze kujya kuri naming right ariko tuze tubaze biganire ayo menye amafaranga zimeze sugibona ku kuma kubira byapa ari hose ndabibona Sekafa Daport Kagame Cup cyambo rero cyada niba cyaratikanza kanyeri cyarashyizemo ifaranga cyarashyizemo kaza biganira kazungu clever ariko je neme president wa Sekafa rwose gushaka batera mpunga atitaye ko si manayanga zidahari irushanwa rigakinwa indabyo ziri rwose kariyarazi kwiye erega buriya kuko si manayanga nabo ubwabo biyemera avuga ati twa tudahari irushanwa ntiryabo yarabavugurusha naho gagaje imbaraga atirise kubera ko tumaze iminsi cyane cyane nagiye nenga ubuzi bwa Sekafa kudategura amashuro cyane cyane yaba intego ya Sekafa Kagame Cup niyo gutegura amakipe azasohoka mu karere ka Sekafa cyane ntabwo ari byiza ku ikipe ijya mu marushanwa ya CAF Champions League itabanje gukina abatoza bakosora ibyo bakwiriye gukosora nuko ngo umutoza wari kinyira irushanwa natsindwa cyangwa kitwara nabi ntacyo azitwaza yabonye ikintu kikimo nubwo Gor Mahia itakomeje itsinzwe match eshatu nako ikinye match eshatu itsinzwe ebyiri inganya imwe ihise ibona ikigomba gukosora kuko Sports Club Villa itahanye amanota atanu ntiyatsinzwe itsinze match imwe inganya ebyiri umutoza afite bikeya byo guhindura wa Villa APR irakomeje ariko uri kose n'umutoza intego ya APR niyo gutwara igikombe ariko ni APR yarabivuze ati Sekafa dufite eshatu nizo mu Rwanda dukeneye Sekafa ibahanze icyaba cyose ariko nayo hari ibigomba guhindura nyine nuko umutoza afite amasomo menshi ari kugenda yigira ku bakinnyi yanze gukinisha abakinnyi benshi bashya kubera ko batamenyeranye n'iki nta gitu utafite naba uri umusaruro ntabyo azatubwira bindi aracyafite abakinnyi mfite ntibashya eri hirani nayo irabafite bashya yaguze igomba guhuzana n'abasanzwe azamu iri Maroc ejo muri tsinda bine buhamyage ndwabibonye bibiri bya Faisal Salum nabibiri biruzobitse wabitsinze mu Nyakorombia mu Nyataka mu Nyakorombia mushya mushya rwose none kwa kina ko bamubanza kimwe gitsinze kuri penalty retsinda garinsha itaba udashaka gukoresha abakinnyi bashya ngo bahuza n'abasanzwe nibya upfa kuba bunye umusaruro ariko ntuzatsindwa uvuga ngo urabona ikibazo abakinnyi bashya kandi rega baramenyera kandi bari kumenyerera muri Sekafa kugera ubu ngubu currently nyine umusaruro ufite nk'ubu n'azamusaruro y'iminsi ibiri urumva uzakina kwa gatanu ufite imyitozo y'iminsi ibiri ejo pe ntabwo yakose nibyo rakora uyu munsi n'ejo nija kwereka niba rero abo ba Dawuda bashya utabakoresha imyitozo muri iyi minsi ibiri uzabakoresha ryari bazakina ryari nuva muri Sekafa badakinnye kandi match ya Simba Day iri hafi tariki eshatu nyuma ya Simba Day azamu nayo iri hafi match ebyiri ibyo wakora byose ni amahitamo yawe w'umutoza upfa kuba utazabura umusaruro ariko Sekafa Kagame Cup intego yayo kuva kera namenya ubwenge igikinwa mu kwezi kwa mbere nuko ni ugutegura ikipe zizasohoka biganiro kode sima meze ute amahoro ni amahoro iyo bita Sekafa Daport Kagame Cup ejo ikipe yitwa Al Hilal ntabwo bayabashyizemo nk'abantu muri aho ngaho muri kumwe na APR kuko watubwiye ko ugiye gukora match yayo rwose yabona agiye kureba match yayo ku munsi w'ejo sinzi ikipe ya gore ibitego bibiri ariko uri kuvuga nabi egera telefone biganiro ntabwo uri kuvuga neza ntabwo muri kunyumva uri kuvuga hano muranyumva ndimo ndisuganya njya ku myitozo mu kanya ariko mutubwira ko match yejo batsinze ibitego bibiri ku butarimo na igitego cya gatanu cya wa mukapiteni wabo mwita Mohamed Abdulrahman so rero nyuma yo gutsinda byabaye ngombwa ko bayobora itsinda otomatikali bagomba guhura n'ikipe ya APR muri kimwe cya kabiri kirangiza kuri uwo wa gatanu hanyuma ikipe bita Red nayo yasabwaga gutsinda byari bihagije ku munsi w'ejo batsinze igitego kimwe nabo bahita bakomeza muri kimwe cya kabiri bivuzemo nubwo nabo bari umuba wa bitanu ariko nabo bazakina demi finale so ni match ku munsi w'ejo bashoje abakinnyi ba APR bahita bibona ko bazahura nayo cyane ko n'ubundi bari batangiye kubibona ndavuga Al Hilal Omdurman ya Ibenge
ariko iyo uganiriye n'abakinyi ba APR na bugawa yakubwira ngo match ikomeye iroroha ariko match ekipe ntoya niyo match igorana cyane ariko bidakwiye ko barimo kuba ekipe bita ibenge bitewe n'ibyimaze gukora muri iri rushanwa imaze kwinjiza ibitego 9 ntiratsindwa na kimwe ikomeye mu bice byose ubusatirizi na defense ni ekipe ikomeye ariko nabo baravuga ngo niyo match bakaniye bashaka gutsinda ariko wowe nk'ijisho rero ry'umunyamakuru wewe nambere ko tujya kumyitegura APR ariko niteguye match kwa gatanu ibenge na Eli rari wabonye ute kuko turimo turavuga kuri uwo mwataka Melbit ariko hari undi musore nabonye witwa Kulibali ni ikipe nyine yuzuye kuva mu izamu kugira imbere wowe ubwawe wabibonye ute wayanereza gute kuko na APR arayibonye kamem ngira ngo ekipe ya Ibenge niyo ekipe ikomeye muri iri rushanwa ashingiye ku mibare ari ngarutseho n'ubundi mvuga ngo imaze kwinjiza ibitego 9 nta gitego na kimwe kirinjizwa mu izamu ryayo ibyo byerekana ko ari imwe mu makipe akomeye muri iri rushanwa cyangwa se ariyo kipe ikomeye mu mikino ibanza yo mu matsinda bari bumvemo kubera ko niyo kipe yazamutse yonyine ifite amanota 9-9 hanyuma ni kipe iri solide cyane ni ikipe ubona ko yaba inyuma ni ikipe ubona ko yaba mediane yaba imbere ni ikipe ubona ko iri sude ni ikipe ifite remazuzuye kuri buri ruhande bafite nimero kabiri nanamye ko ari nawe nimero kabiri wa mbere muri irushanwa rya sekafa kugera nona niwe nimero kabiri wa mbere wa kabiri ni Kagege umukurikira wa APR nimero gatatu wa mbere uri muri irushanwa ni umuhungu wa Ibenge n'ubundi ukina kuri gatatu niwe unganya na Korodi niwe umuntu yavuga ngo barwane umwanya na Korodi ariko nawe n'undi gatatu iremereye ase umuntu yavuga ko ase aba ari ikomeye kuko ntirinjizwa ase ya kabiri ni iya APR nujya muri mediane bafite nimero 10 ukina ku icuma bantu wambara 10 yambara nimero gatatu w'umunyasudani mw'abantu mwe mbonye nimero 10 nayirukaga kubona kera w'umupasi urinzi aragenda baro zose zataka za arirari n'uwo muntu wambara nimero gatatu mu mugongo w'umunyasudani w'umuhanga cyane wajya kuri rinye imbere niyo kipe ifite abawinga bakomeye ni kimenyimenyi n'uko uwo muhungu wambaye nimero 11 witwa Adama Kulibali w'umunyamari utaramara ukwezi muri iyi kipe amaze gutsinda ibitego bitatu bafite asiste bigiri bikwereka ko bafite abawinga bakomeye bafite Paul Serge Poku wavuye muri Afrique nubwo ataragaragaza ibintu bidasanzwe ariko ni umuwinga ukomeye hanyuma umwataka wabo ni nimero 10 ni kapiteni nawe bikwereka imibare yivugira bivuze ngo rero ni kipe umuntu yavuga ko isa nk'irusha andi makipe elema nziza cyo ni icya mbere icya kabiri umuntu atarenze ingohe ni umutoza ufite experience nka Flora Ikwanga Ibenge icya gatatu ni ikipe umwaka ushize ari mu matsinda ntabwo yo ibintu by'amatsinda ari ibintu bigwirira cyangwa ngo ni ikipe ibahatisha ni ikipe yigahiga ariko bidakuyeho ko ikipe barimo kurwanira igikombe cya sekafa ari ikipe bazahura muri kimwe cya kabiri ikipe ya APR njye ku bwanjye navuga ko wenda mbere yuko tujya kuri APR navuga ko match yo kuwa gatanu ni 50 kuri Ali Hilal Omdurman ni 50 kuri APR kuko APR izamukanye amanota 7 yinjijwe igitego kimwe cyonyine APR bivuze ngo izaba ari finali yaje muri kimwe cya kabiri kirangiza ariko nta kundi bagomba guhura kubera ko ariko kuruwaza bimeze bivuze ngo rero ni ikipe izagaragaza buri wese urwego rwe uri muri APR ni test nziza mbere yuko APR ikina imikino ya Champions League ariko ku bwanjye nkurikije uko nayibonye yaba APR ifite amahirwe 50% yaba Ali Hilal ifite amahirwe 50% ejo nta myitozo mwakoze uyu munsi n'imyitozo ndetse n'ejo uteye icyumvirizo muri coaching staff y'ikipe ya APR kuko n'abakunzi ba APR barabibaza abakinnyi bashya ntiturabona neza cyane cyane bano basore bajemo nyuma ubwo ndavuga abanyagana babiri ndetse n'umunyamurutaniya umwe n'umunyasenegal umutoza na n'ubu aracyavuga ko ari ukubera automatisme ni fitness cyane kugenda abenseramo polipoli kugira ngo bazajye gufatisha bahuze na bagenzi babo mu minsi iri imbere ngira ngo ku basore bashya warugarutseho umuntu umaze gukina iminota mike cyane ishoboka ni Lamptey umaze gukina iminota mikeya Richmond match ya mbere yasimbuye numva iminota 4 ya nyuma yiyongera ntabwo yongeye kugaragara mu kibuga kubera ko akabazo twagarutseho ariko mbajije muri iki gitondo bambwira ko ari fit ameze neza yamaze gukira ibisigaye biri mu biganza by'umutoza bivuze ngo umutoza ni we uzamukoresha
wagatanu cyangwa nta mukoreshereza aterwa n'amahitamo y'umutoza hanyuma abandi barimo Dawuda ngira ngo Dawuda we amaze gukina iminota myinshi ishoboka asimbura ntekereza ko wowe n'urucabana imibare cyangwa se uburyo agaragara mu kibugo na ko hari icyo bisobanuye hanyuma undi musore yitwa Mamadusi yangira mu Mamadusi yanatsinze igitego cyahaye Pierre amanota atatu match ya match babanje gukina ya El Merrek yatsinze igitego rero n'umuhungu nawe navuga ngo maze kubona iminota idahagije ariko ibyo amaze kugaragaza n'umwe mu bakinnyi ubona ko ashobora kugafasha APR Suwane ni umudefanseri mwiza abantu bazamubona umudefanseri mwiza cyane ariko Suwane icyo umutoza nabonye arimo kwirinda ni ukwirinda gufata duo imenyeranye ngo ayicishemo ikaramu cyangwa se ayishyire ku ruhande azane umusore mushya amwasosiye kuri Clement cyangwa se amushyire kuri Nusu akahitamo kubyirinda kugira ngo byibura akomeze kurwara no kureba ko yatwara igikombe cya CAF ni nayo mpamvu iyi mikino ntekereza ko abatoza bagerageje gukoresha groupe bamaranye igihe birimo birabafasha mu gihe abatoza bagerageje gukoresha abakinnyi bashya bose barimo umutoza wa Singiza Patrick Hose muzingira ngo murabyibuka ko yishobora kuba arimo makipe avuye mu irushanwa iri yumuga kandi ifite amazina akomeye kubera ko ni beza bafite ba Gwede bafite abandi bakinnyi bagiye bagura barimo ba Turabia kuva muri za Seke n'abandi batandukanye ariko ni bashya bataramenyerana niyo mpamvu batsinzwe n'ikipe ya ibitego bitatu ku busa bitatu kuri kimwe so umutego wa FPR impamvu atarimo gukoresha aba bahungu rekana n'abibwira abantu abanyarwanda bari mu Rwanda batwumve rwose ndasura abafana ba FPR ndetse n'abandi bakunda umupira muri rusange nabonye abantu bari kuvuga ngo birashoboka ko APR yaguze abakinnyi badakomeye birashoboka ko ari amafuruku birashoboka ko hari mini kawuda n'ibintu bitandukanye ngenda mari impungenge abafana ba APR aba bakinnyi APR yaguze ntabwo ari babi n'abakinnyi beza ahubwo umutoza ni we utarabaho umwanya wo kuvuga ngo abanzemo kubera ko umutoza arimo arakoresha groupe amenyeranye nayo ariko kubera abakinnyi bashoboye icyo cyo neze kavuri rwose abanyarwanda cyangwa se abakunzi ba APR bashonje bahishiwe kuko abahungu nyuma iyo ku cyumweru ku wa mbere barafata rutemikirere bagaruka i Kigali so rero ni amahitamo y'umutoza ariko n'abakinnyi beza rwose ibiganiro icyo nakubaza yego niyo abakinnyi bashya badakoreshwa muri aya marushanwa ya CAF kandi ariyo yo kwitegura neza imikino ya CAF Champions League bazategurwa ryari kubera ko amakipe ari aho ngaho yose akoresha abakinnyi bari basanzwe n'abashya kugira ngo bamenyerane ni nayo ntego y'aya marushanwa kuva namenya ubwenge nkayakurikirana yego ntibyaba biri guca amarenga yuko no muri CAF Champions League azakoresha ikipe dusanzwe tumenyereye ese azabakinisha batarakinnye amarushanwa ngira ngo impamvu ibitera ya mbere uyu mutoza arakubwira ngo icyo ashaka ni igikombe cya CAF niba yarakinishije abakinnyi match ya polisi bakamuha insinzi batinjijwe bagakina match zindi ebyiri zikurikiranya za CAF bazitsinda batinjijwe warahita kubwira ati ngewe tageti ni igikombe kandi niba ashaka igikombe ntabwo ndi buze gushyiramo umuntu kubera ko ari mushya ndashyiramo umuntu kubera ko ampa resulta agahitamo guperefera abahungu barimo kwitwara neza ni nayo mpamvu yavuze ko umuntu uzajya utakaza umwanya muri match umuntu yahaye amahirwe agatakaza umwanya ntabwo azongera kumukoresha bisobanuye ko niba twara CAF urumva bazicara icyo kazunga ko abantu avuze nemera nanjye twese naho turi turabyibaza ngo mu mutima w'umutoza ese kuki atarimo wa mugani gukora rotasiyo kugira ngo tubone n'abandi ariko waganira nawe agahita aguha impamvu nayo ukumva irumvikana ku rundi ruhande arakubwira ati nkenyereye CAF nyuma ya CAF tuzajya gukina Simba Day nanamenye ko bazakina na Yanga ku itariki ya cumi byavuye leta na nzi bazakina ku itariki ya cumi kubera ko Yanga amaze kubandikira yamaze kubwira APR ko basubiza inyuma yo gukina restaurante ye bakabyegeza inyuma ku itariki ya cumi bivuze ngo birashoboka ko wenda nyuma ya CAF ari bwo yatangira kugenda integramo aba bahungu ariko simbona hari ibyo ari buze guhindura muri squad iwe nubwo ku byifuzo by'abanyarwanda bakunda APR ku byifuzo bijyanye nka anta ku byifuzo by'undi n'undi tuba twifuza ko izo ntwaro bazishyiramo kugira ngo turebe ariko umutoza nawe yakubwira ukumva ku rundi ruhande birumvikana ariko simbona muri Champions League kazungu ba Dawuda bajya hanze simbibona hafi aha ngaha niba atajya hanze na bose bazakina muri CAF batarakina erega Champions League harabura ukwezi biganiro rero reka tuze tukubaze ikibazo cya nyuma yego tubanze twamamaze wowe ntuve ku murongo yego tubanze twamamaze rwose Robert Industries ubundi tuze tukubaze ikibazo cya nyuma